Reka mbasuhuze inshuti za Kivu Update mbifurize ibihe byiza ari nako mbakira mu makuru agezweho. Turi kuwa gatatu tariki 19 Gashyantare 2025. Ingingo mpuzamahanga tugiye kuganiraho ni nazo kandi tuzakomeza kugenda tuganiraho. Birumvikana ni byinshi tukomozaho kubera mu Burayi, Aziya, Burasirazuba bwo hagati muri rusange ese na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni politike mpuzamahanga muri rusange ariko by'umwihariko dushinga hagati mu Burayi, aho ikibazo cy'Uburusiya, OTAN cyangwa se Occident muri rusange, igihugu cya Ukraine gikomeje gusa nkaho kigana ku iherezo, ariko ari nako hagenda havukamo ibindi bibazo bishya nakabuza bishobora gutuma runo rugamba ruzatinda bihabanye nuko abantu bari kubitekereza. Ibi rero nibyo tugiye kuganiraho ku munsi w'ejo wa tariki 18 Riyad muri Arabia Saudite. Igikomangoma Faisal akaba na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Arabia Saudite yakiriye ku meza amwe mu nyubako cyangwa se muri Palace ikomeye cyane ari Riyad, aho yakiriye delegation yari yobowe na Sergei Lavrov ku ruhande rw'Uburusiya ndetse na Marco Rubio ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Delegation yahuye ngo iganire ku gusoza ikibazo cy'Uburusiya na Ukraine n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, ariko kandi bisa nk'ibitunguranye ni delegation zombi zahuye atarimo intumwa z'Uburayi cyangwa se ngo habe arimo intumwa z'abanya-Ukraine. Bisobanuye ko ari umupango uri gukorwa hagati ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Perezida Putin w'Uburusiya. Turaza kureba ingaruka bifite rero ku ruhando mpuzamahanga, cyane ko hatangiye kubaho gusa nka hari ukutumva kimwe imwe mu myanzuro ishobora gufatirwamo. Turaza kureba kandi ukuntu Uburusiya butishimiye Kate Kellogg, iyi ni intumwa yihariye yashyizweho na Trump wa Amerika, ishyirwaho kugira ngo isoze ibibazo Uburusiya bufitanye na Ukraine, ariko muri rusange Abarusiya bagaragaza ko badafite icyizere no numwa yihariye Kate Kellogg. Ndetse ku munsi w'ejo amakuru dufite nuko Kate Kellogg atigeze ajya Riyad muri Arabia Saudite, ahubwo hagiyeyo mugenzi we usanzwe nawe afite mission nk'iy'ubuhuza hagati ya Israel na Iran ndetse na Hamas, ubwo ni mu burasirazuba bwo hagati. Kate Kellogg yasimbujwe mugenzi witwa Witkoff. Turi buze kureba byinshi kuri uyu mugabo, ari nawe wagize uruhare mu gusinya amasezerano hagati ya Israel ndetse na Hamas tariki 15 z'ukwezi kwa mbere k'uyu mwaka turimo. Ese ubundi ibi byose bivuze iki kuri politike mpuzamahanga? Urugamba rugeze he? N'icyo abanyaburayi yiteguye kumvira ndetse no gukurikiza iby'Uburusiya buyisaba, cyane ko Abarusiya basa nkaho bashaka ko uruhande runini rubahengamiraho. Ukraine nayo ikifuza ko hari ibyakemurwa ndetse n'iby'Uburusiya bwifuza bimwe na bimwe bikaburizwamo. Ibi byose rero nibyo tugiye kuba tuganiraho. Nge nitwa Semugeshi Bayingana, tubana kenshi mu ngingo nk'izi z'amakuru abagezweho ku ruhando mpuzamahanga. Reka twanzike nagutinda, reka duhere Riyad muri Arabia Saudite ku munsi w'ejo wa tariki 18 nyuma y'imyaka 3 hatabaho guhura kw'abayobozi bakuru hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Uburusiya, ngo bahure bagiye kuganira badahuriye mu nama mpuzamahanga cyangwa se badahuriye muri UN General Assembly, ahubwo bahuye kuko ibihugu byombi byabyumvikanyeho ndetse bohereje delegation baganiriye kugira ngo harebwe ibishobora gukorwa. Birumvikana bishobora gushyira iherezo n'akadomo ku bibazo byugarije isi ndetse n'umugabane w'Uburayi, ariko muri kote y'intambara n'ubukungu. Ku munsi w'ejo rero Riyad muri Arabia Saudite hongeye kwandikirwa amateka, aho Sergei Lavrov, nkunda kuvuga ko ari inkingi ya mwamba muri diplomasi y'Uburusiya, yahuraga na Marco Rubio, nawe ni ashinzwe diplomasi kuri ubu muri buno butegetsi bw'abarepublicain muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Barahuye ngo baganire ku gukemura ikibazo cy'Uburusiya ndetse na Ukraine ibihugu byo muri Occident. Gusa igitangaje muri byo nkuko byakomeje ibintu bikomozwaho ni inama huje ibihugu bibiri byombi, nyamara urugamba ruri kubera muri Ukraine nta numwa yigeze habarizwa, ndetse habe n'ubumwe bw'Uburayi nabwo bugaragaza ko ikibazo cya Ukraine cyamaze kuba ikibazo cyabo, nabo nibigeze bahagaragara. Ubumwe bw'Uburayi burikanga ko Uburusiya bushobora kuzabaga ibitero mu myaka iri imbere, niyo mpamvu bifuza ko kino kibazo cy'Uburusiya na Ukraine mu gukemura kino kibazo nabo ubwo babigiramo uruhare. Ikindi nuko Union European yamaze kwemeza ko nubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahagarika ubufasha zigenera Ukraine, nakabuza ino Union European ishobora kuziba kino cyuho, ariko kandi abahanga bakagaragaza ko nibura miliyaridi 3,200, ubwo ni trillion 3 na miliyari 200 z'amadolari ariyo ubumwe bw'Uburayi bwasabwa mu gihe cy'imyaka 10 n'ikinyecumi kimwe kugira ngo koko bizere ko umutekano wabo n'umutekano w'abanya-Ukraine waba urinzwe. Iyi ntumwa rero cyangwa se gura kwizi ntumwa hari byinshi byaganiriweho, ariko nkuko umuvugizi
wa Kremlin Dmitry Peskov yabitangaje, nago yigeze ashyira hanze ibyaganiro gusemeje ko impande zombi zanyuzwe n'ibyavuyemo, ndetse natangaza ko nta kabuza bitega ko ari gishobora kuvamo. Mu gihe uyu mugabo witwa Witkoff usanzwe ari intumwa yihariye ya Amerika mu burasirazuba bwo hagati, ariko mu bijyanye no gukemura amakimbirane ari we usa nkaho ashobora gusimbura Kate Kellogg. Bivuga ko Kate Kellogg uyu washyizweho na Trump ngakurikirane ibibazo bya Ukraine n'Uburusiya, ngakunze kubogamira cyane cyangwa se agaragaje ko nibura ku ruhande runini ashyigikiye Ukraine, ndetse ashyigikiye ko impapuro z'amahoro zasinywa, ariko hanabayeho ingamba mu by'umutekano. Uburusiya ndetse n'uyu mugabo witwa Witkoff bakifuza ko kino kibazo cyakemuka Ukraine idahawe ubudahangarwa bwa gisirikare. Murumva ko ari impande ebyiri zombi zihabanye, gikemuke ku ruhande rwa Kate Kellogg, ariko Ukraine ihabwa ubudahangarwa bwa gisirikare cyangwa se isigare yikingiye ku rwego rwo hejuru. Zimwe muri proposal zirimo harimo no kujya muri OTAN, nubwo bisa nk'ibidashoboka. None mu gihe Witkoff ndetse n'Uburusiya bifuza ko kino kibazo cyakemuka, ariko Ukraine nta budahangarwa bwa gisirikare isigiwe. Akaba ari impamvu rero Abarusiya, abaturage ndetse n'abayobozi mu Burusiya batigeze bishimira Kate Kellogg, ndetse mu nama yo ku munsi wa Riyadh muri Arabia Saudite uyu Kate Kellogg akaba atarigeze hagaragara mu bayobozi bagaragaye ku rupapuro rwashyizwe hanze na White House. Turaza kurebera hamwe ni bande bagiyeyo. Hano mfite urutonde rw'abayobozi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zoherejeyo kugira ngo bajye gukemura kino kibazo, cyane ko Trump yifuza ko yashyira iherezo n'akadomo kuri bino bibazo mu gihe vuba kimushobokeye, cyane ko nibura yihaye iminsi 100 n'amezi 3 nyuma yo kurahira tariki 20 z'ukwezi kwa mbere. Yihaye ko nibura bitinze bimutindiye byazagera nibura mu ntangiriro zo kwa gatanu ikibazo cy'Uburusiya na Ukraine yarabashije kugishyira akadomo n'iherezo, cyane ko we kenshi yagiye avuga ko icyatumye runo rugamba ruba ruko Amerika itagize abayobozi beza. Amerika yahuye na Biden akunze kwita umu extremiste, bituma rero byinshi bizamba mu isi, ariko kemeza ko ubwo aba Republican ndetse nawe ubwe bagarutse ngo bagenzure intebe z'ubutegetsi muri Amerika nakabuze ibintu bizajya ku murongo. Muri list rero yashyizwe hanze na White House harimo uyu Witkoff nabikomojeho wahawe zino nshingano, harimo kandi umunyamabanga leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Marco Rubio, harimo kandi umujyanama mukuru Michael Waltz, akarimo kandi uwitwa John Ratcliffe, uyu akaba ari umuyobozi mukuru w'urwego rw'ubutasi rwa Amerika Central Intelligence Agency. Nibo bantu bagiye Riyadh muri Arabia Saudite. Uyu Kate Kellogg we niyigeze ajyayo. Mu gihe kandi Uburusiya nabwo ku ruhande rumwe Sergei Lavrov yarahari, ndetse n'abandi bayobozi bakuru birumvikana. Mujyanama wihariye mu by'umutekano w'Uburusiya cyangwa se wa Putin nawe akaba yarahagaragaye, n'abandi bayobozi bakuru bafite aho bahurira n'ibyemezo by'umutekano hari imbere mu Burusiya. Ibyaganiriweho byo turaza kubona ibisubizo byabyo vuba aha, kuko muri iki cyumweru tuvugana cyangwa se iki cyumweru turimo Ukraine nayo irategura ko Zelensky yajya Riyadh muri Arabia Saudite hazahurira na bamwe mu bayobozi bakuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Birumvikana zanava yaganira n'ikikomangoma kizaragwa ikamba gikunze bamwita MBS Mohammed bin Salman, ndetse birumvikana yanagana n'uyu Faisal, n'iki gikomangoma Faisal. Uyu Faisal akaba ari ushinzwe diplomasi ya Arabia Saudite, akaba ari n'abagize uruhare mu guhuza Marco Rubio ndetse na Sergei Lavrov. Ukraine rero yo mu by'ukuri ikabisa nkaho itumva imyanzuro Amerika ishaka kuyifatira, cyane ko imyanzuro abanyamerika bashaka gufata ari imyanzuro bivuga ko ishobora kuzibangamira cyane ahazaza ha Ukraine, cyangwa se ikaba imyanzuro isa nkaho isunikira Ukraine kujya munsi y'ubugenzuzi bw'Uburusiya, ibyo Union European itifuza ndetse n'ibyo Uburusiya butifuza muri rusange. Uburusiya bwo bwifuza ko Ukraine nibyo yakamburwa ubudahangarwa bwa gisirikare ndetse n'izi ntambara zigasoza, ariko Ukraine igasigara isa nkaho ari ikirangarirwa cyangwa se idafite ubushobozi bwa gisirikare. Birumvikana ko namwe mu masezerano ashobora gusinywa harimo no guca intege igisirikare cy'Uburusiya, igisirikare cya Ukraine, mu gihe nyamara abanyaburayi bifuza ko ahubwo igisirikare cy'abanya-Ukraine cyahabwa imbaraga n'ubushobozi buhambaye. Rero akaba ari byo nakita nk'ibyifuzo bibiri bihabanye cyangwa se bitandukanye, ubona ko bidashobora guhurizwa hamwe. Bano ba Republican nabo tuvuga naga ari abantu bo kwiringira cyane, kuko imvugo za Trump nkomeza kubikomozaho kenshi ni imvugo zihindagurika, ni imvugo utamenya ngo ejo harakurikiraho iki, uyu munsi habaye iki, ariko se ejo biragenda bite. Trump aherutse kumvikana asaba ko nibura Ukraine yatanga ingurane y'amabuye y'agaciro bafite ihwanye
na miliyaridi 500 z'amadolari y'amanyamerika. Hari cyitwa Rures ni Earth Rare Elements ni namwe mu y'agaciro yihariye cyane utapfa gusanga ahandi mu isi, ariko akurwamo ibikoresho byifashishwa mu ikoranabuhanga, harimo za titanium, harimo za lithium n'andi menshi, ubwoko busaga 17 bw'amabuye yihariye akurwamo bino bikoresho byifashishwa mu ikoranabuhanga. Ukraine ikaba yatunze ku bwinshi, ariko nanone imbogamizi mu bici yatunzemo, ibice bya Donbass bikaba bigenzurwa n'Uburusiya. Uburusiya bwamaze kwemeza ko bino bice batazigera babirekura nta gikozwe. Ubwo niyo mvuze ngo nta gikozwe, macha kuvuga muri rusange ko amasezerano yasinywa, Uburusiya bwamaze kwemeza ko ibi bice byamaze ku bice by'ubutaka bwabo bagenzura, bisobanuye cyangwa se bivuze ko twahuranyije Ukraine itazigera na rimwe yongera gusubira na bino bice uko Ukraine yahoze mbere ya 2014, ntago izongera kuba nkuko yahoze. Ndetse na kimwe mu byo Zelensky yifuza, we wifuza ko ubutaka bahoranye mbere y'ikiswe Euromaidan, ubwo ni za 2013 gusubiza inyuma kugeza ubwo Union Soviétique yasenyukaga 91, umva ngo ubutaka bari bafite guhera 91 kugeza 2013, barifuza ko aribwo basubirana no mu masezerano y'amahoro basinya, barifuza ko buno butaka babusubirana, ariko ibyifuzo by'Uburusiya nibyo bakoze nago bizigera bihira Zelensky k'icyifuzo cye cyashyirwa mu bikorwa. Ibi rero kuguhabana kombi no kudahama kwijambo ko Republike nabyo bituma hazamo gushidikanya gukomeye. Nk'ubu barifuza gufavoriza Uburusiya cyane, Trump ari gushinzwa ko yifuza gufavoriza Uburusiya mu nyungu zitaramenyekana mu by'ukuri, cyane ko bano bakuru b'ibihugu bagiye banavugaho cyane ko bafite ukuntu bafitanye ubushuti bwihariye bihabanye nuko bihugu bayoboye ari ibihugu bikunda kurebana y'ingwe, bikavuga ko ubwo atari muri office, ubwo ni hagati ubwo atari muri office birumvikana, ubwo ni hagati ya 2020 kugeza 2024 ng'icuro 7 nibura nizo yabaravuganye na mugenzi w'Uburusiya Vladimir Putin, nubwo aya makuru we yahakanye ane bimenyetso bihari bimushinza ko yaganire na Putin, ndavuga Trump, ariko bivugwa ko bafitanye ubushuti bwihariye, ariko nanone bubyana inyungu kuko no mucuruzi, bundi bavuga ko ni business tycoon wahindutse umunyepolitike, niko njya mbona ku mbuga nkoranyambaga bamwita Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald J. Trump. Ubwo rero ibi byose byo kutafata umwanzuro uhamye ku ba Republike, ngaho sometimes barifuza ko Ukraine yaba buno bukungu umutekano, ubundi bifuza ko yakamburwa imbaraga za gisirikare kayigenzura, ariko byinshi bifuza cyane ko amwe mu makuru ari no kumenyekana ari uko ibigo by'abanyamerika nibura byahombye asaga miliyaridi 300 z'amadolari mu minsi mike ubwo zakurwaga ku masoko, ibyo bino bigo byakurwaga ku masoko y'Uburusiya, ndetse byitezwe ko mu bikomeje nibura ngo mu gihe cy'imyaka 2 iri imbere bino bigo byabirigomba trillion nyinshi z'amadolari. Ibi byose rero Trump nk'umuntu w'umucuruzi, ndetse abacuruzi banagize uruhare cyangwa se abakire muri Amerika basa nkaho banafite ijambo muri politike ziri kubera yo kuri ubu, uko abakire benshi banakomeye cyane mu isi, abitwa ba tech billionaires nka Mark Zuckerberg wa Meta irimo ifite Facebook na WhatsApp, nka Jeff Bezos ufite Amazon, ndetse na Elon Musk ufite SpaceX, Tesla ufite Neuralink n'ibindi bigo byinshi, bivuga ko bari gushora amafaranga menshi kugira ngo barinde ibikorwa byabo, ndetse birumvikana n'ubukungu bwo bukomeze gukura umunsi ku munsi. Bire byumvikane ko ingingo zose zibuza abacuruzi b'Abanyamerika kwisanzura mu isi, Trump yiteguye kuzikora cyangwa se kuzishyiramo imbaraga kugira ngo hagire ibyo akemura. Harimo rero nuko ashobora kwemera gupfukamisha Ukraine, ariko inyungu z'aba bakire muri Amerika n'inyungu za Amerika zikaba zajya mbere. Urugamba rwo rurakomeje n'ubwinzira z'ibigano nazo ziri kuba mu burasirazuba bwa Ukraine, by'umwihariko mu gace ka Donetsk. Urugamba rurakomeje, umujyi wa Pokrovsk uracyakomeje kuba ingume, kukuramo bikomeje kugora cyane igisirikare cy'Uburusiya, ariko ubona ko noneho n'imbaraga zisa nkaho zagabanutse muri no minsi. Na bitero biremereye biri kuba, bya bitero twajyaga twumva bihambaye biza bitikura nka missile amagana cyangwa ama drones agahagurukira rimwe, ibi ntago bikiri kuba kuri ubu bukana. Ibitero biri kuba ni ibitero bisanzwe biri kuza bidafite icyo bihungabanya cyane, utwumve imibare y'abantu runaka 10 bapfiriye rimwe, ibikorwa remezo ibi nibi byangirikiye kimwe, ni ibitero nyine nakita shoma, ariko kandi nabyo bikomeje muri kare akarere ka Donetsk. Ibitekerezo byanyu rero ni ingenzi akenshi, ibitekerezo byanyu bari cyane kuri bino biganiro tuba dukora. Ese mwe murabona Amerika itari gupfukamisha Ukraine, itari gukabya mu gupfukamisha Ukraine? Reka nkoresha ko Amerika nago iri kuraramanga irebe hejuru iki muri kino kibazo,
ahubwo isa nkaho iza iheze inguni, ndetse n'iby'Uburusiya butifashirwamo imbaraga. Nk'uyu Kate Kellogg nakomeje kuvuga yasimbuje mugenzi we wahawe inshingano mu burasirazuba bwo hagati, mugenzi we hano nabonye ufite izina rikomeye, bamwita munyanganireho gato, afite izina ni rikomeye nari kwita mfata neza, Witkoff, mugenzi we Witkoff ufite iyi nshingano mu burasirazuba bwo hagati, bisa nkaho ari nawe ushobora kumutera umugeri cyangwa se kumusimbura, akaba ari we uza gukurikirana cyane by'Uburusiya ndetse na Ukraine. Reka rero ngane ku musozo ntabwo bibeshye, ariko mbabwira cyangwa se mbasezeranya ko amakuru n'ibiganiro byacu byo hano kuri Kivu Updates tuzatuganira kenshi kuri izi ngingo nyinshi zigiye zitandukanye. Ubundi babwire ngo mukomeze munogerwe, muhirwe mu byo mukora byose. Amakuru n'ibiganiro byacu byo abarakagaruka, mwakoze kubana natwe, mukore subscribe muri benshi, ibitekerezo byanyu tubibone, ndetse n'ama likes birumvikana tuze kuyabona, ubundi dukomeze tubane ku ngingo zitandukanye zirebana na politiki mpuzamahanga. Mwakoze kubana natwe.